Se chéri, umugore wawe namenya ko uza hano bizagenda ute? Reka reka, ntabwo umugore wanjye yabimenya. Ariko abimenye byaba ari Ntabwo ibibazo. yabimenya reka, ibintu byose mba narabishyize kuri gahunda. Bimenye ko atabimenya rwose. Ntabyo yamenya. Ntabyo, ntukagire ikibazo rwose. Mba numva nifitiye ubwoba. Oya, nta bwoba, ntabwo. Ibyo ni ibiki kabaye? Gusa wowe wigwa umondagurira urugi, aruhondaga ushaka urunuraho, basaze bose basarira iwanjye. Mfite ko mbona unuraho urugi. Ni njyewe, ni njyewe, ni njyewe. Shaka umugabo wanjye. Cyore noneho narumiwe. Ndakubwiye Hano ngo se ni- shaka umugabo wanjye, niko nkubwiye. Murebe nyine, murebe. Mwimbwira ngo murebe, mbwira nimba hari n'aho wamwohereje. Ndakuzura Wa indaya. mugore we, warasaze. Ni wowe Njye wasara. namwohereje. Urasara, urasara ahubwo. Noneho abagabo Wowe bose babuze bazanakujyana bagashakira indera. iwanjye. Ndakubwiye ngo shaka Umugabo wawe nta umugabo n'uwe wanjye. nzi, nta n'uwageza. Ariko ushaka Nubigira ikibazo. komenti umurebe umujyane. Ndakubwiye ngo shaka umugabo wanjye. Uramushaka, ngamurebe Ni wowe umujyane. wantwariye umugabo, simbiyobewe. Shaka umugabo wanjye Ariko se, vuba vuba. undi utarasara Njye nasezeranye nawe, urumva? Utarasara wakoraga iki? Umva, twarabyaranye, utagira ngo ni wowe inda y'inshinzi gusa. Abagabo babaye boro se, cyangwa babaye boro kuva ryari? Ahubwo se aho batari boro ni hehe, wirirwa umpigira umugabo wanjye? Ndetse hari uwo ubonye muri iyi nzu? Hari uwo Ubwira ubonye? Nimba ari niyo wamwoheje uri bumusange, njyewe shaka umugabo wanjye, niko Yego. nkubwiye. Nimba aranamuroze ndajya Mbonye kumurogora. abagore mwarasaze, mwarasaze. Ni wowe wasaze. Mwarasaze. Ni wowe wasaze. Ushaka umugabo wawe. Umva, ndakubwiye ngo shaka iki, mvuze iki? Umugabo wanjye we, niko mvuze, kandi nawe ahantu umwohereje Nyine ndamumize. Muhurire, njyewe njye kumwizanira. Nimba wumva kumubwira ngo natahe byakunaniye Ndambiwe akajagari k'amagambo mu matwi yanjye. Umva nkubwire. Ndambiwe Ndakubwiye ngo akajagari k'amagambo mu shaka matwi umugabo wanjye, yanjye. niko nkubwiye. Umva ikintu kiri kujya mbere, si ubwiye ko ndambiwe akajagari k'amagambo mu Ndakubwiye. matwi. Nkeneye kumvira mu nzu, nkeneye ko umvira Ntabwo ndi mu buve aha nzu. utambwiye aho umugabo Njye wanjye. nkeneye ko umvira mu nzu, mbabarira. Ahubwo- Umvire mu nzu, mbabarira. Mbwira wamuhaye ibi, waramuraze. Mbabarira, mvira mu nzu, kuko nanze amagambo. Mvira mu nzu. Kandi reka nkubwire, nimba ushaka amahoro, njye shaka iki? Sindi bada waje guhangana nanjye iwanjye. Reka nkubwire, Waje ntabwo mbiyobeye guhangana yuko ari wowe nanjye wantwariye umugabo. iwanjye. Ndakubwiye ngo ntabwo mbiyobeye yuko ari wowe wantwariye umugabo. Shaka umugabo wanjye. None mbabarira, unsohokere mu nzu, madamu. Naho ngiye, naho. Sohokera mu nzu cyane. Naho Mumenye ngiye, umutwe naho musate ngiye. uwo mutwe. Byuka, cyagiye. Koko arebye neza? Arebye ko wagiye. Kuva mu byatsi akaguru kahezemo. Sha, arakwica sura. Ariko ntabwo yambonye. Ntabwo yakubonye. Reka njye ishati ntabwo yayibonye. Yaka yaje yaho bajya ari kuvuga ngo umugabo wanjye, umugabo wanjye, ari aho yasamye. Ntabwo yayibonye. Reka, yari yasamye gusa, ntabwo yigeze Reka amubona. ndebe ukuntu mutanga mu rugo, sibyo? Ariko ni ibibazo, ugende witwararitse. Ah, sibyo. Nta kibazo. Amaherezo mana biragenda.